When I think about her, I think about the last time I saw her, which was in January. Ni tante, ni grande sœur, ni cousine, best friend, my role model, inshuti y'amagara. Nirwa kwanjye ashaka kunyihebesha. Mukarushema yari imfura mu muryango wacu kwa Murabukirwa Leonard na Niragire Irene. Akaba yaravutse muri 52, yari mukuru. Muri iyo myaka mitoya mike ya mbere, data yakoraga i Burundi, akaba ariho yatangiriye ishuri rya mbere n'irya kabiri. Hanyuma mu Rwanda aza gukomereza amashuri, yize amashuri i Rulindo, arangije aba umwarimu. Ndibuka ko yabaye umwarimu i Remera mu bakatolika, ni hari haruguru y'abaporoso. Namubonaga ajya kwiga ngewe ndi umwana. Hanyuma ajya gukora mu iposita, marayo imyaka itari mikeya. Nyuma yaho akora muri Osir Cafe. Muri iyo myaka akora muri Osir Cafe akaba ariho yashyingiwe, ashyingirwa kuri Rwanamiza Antoine. Rwanamiza Antoine akaba yari umuntu w'inshuti mu muryango, kuko yari akora mu by'indege, aho data yakoraga ku kibuga cy'indege. Akaba yarabaye n'umunyeshuri wa data Murabukirwa Leonard. Rwanamiza ava gukora muri by'indege ku kibuga, yagiye gukorera muri Air Rwanda. Muva muri Air Rwanda ajya guhagararira Air Rwanda i Mombasa. Akaba ariho bamaze imyaka myinshi irenga 20. Ariko nyuma yaho Rwanamiza yaje gukomeza kwikorera. Babyaranye abana 3, umukuru Eric Rwanamiza, Diana twakundaga kwita Tunda Rwanamiza utuze, na Grace Bill Rwanamiza. Tereza andutaho imyaka igera ku 10. Tereza ni agahinda kumubura, gusa ibyiza nuko twizeye yuko umwami Yesu yamukunze kuturusha kandi yamujyanye. Ndashima Imana rero kuba narabaye murumuna wa Tereza. Ukunda Tereza, murumva mu bana 10, Tereza yabaye ufatanya na papa na mama kuturera. Ndi mu bantu rero yareze ari abana batoya. Mama Gigi rero ari umukobwa yatangiye gukora mbere yanjye nkiga, ariko yafashe responsibility z'umuryango. Twari dufite papa wari umeze nkawe. Tereza rero akiri mu rugo, ikintu yakoraga urakizi, nuko yavugaga ati papa ugira ubuntu buza burengeje, noneho nanjye ngiye gufata responsibility menye barumuna banjye. Ni no muri ubwo buryo maze kwiga yambwiye ati oya uzajya urihira kanaka nanjye ndihira kanaka. Do ugasanga yikoreye ibibazo by'umuryango uwe, kandi nawe bakagombye kwikorera ibibazo bye. Yabaye umuvandimwe wacu mwiza pe, abantu umubyeyi wacu, ab'inshuti yacu. Tereza urebye niwe watureze. Rero ibyo yakoze ni byinshi cyane. Mwita amabukwe urumva ni nko kuvuga mbese niwe nyina wariri. Ariko ikintu kintangaza, umwana wacu w'imfura mubonye
amubonye ntabwo yari muto, ngira ngo yari afite imyaka 2 n'igice 2, ariko atangira kuvuga amwita grandmama, amwita nyirakuru. Nyine ubwo ko abaye nyirakuru nyine abaye mabukwe, ntabwo yinjiye abimubwiye, amwita grandmama. Noneho izina rya grandmama rirakomeza n'uyu munsi tumwita grandmama. Tereza yari umuntu ukunda abantu. Oya, reka mpera hambere. Tereza yari umuntu kuva akiri n'umukobwa wakundaga Imana. Mu buto bwanjye nibuka Tereza nkunda kurarana nawe. Yaba yavuye muri interna nkaririra kurarana nawe. Ndarana na Tereza, souvenir mfite kuri we ni ukuntu Tereza yari afite ifoto ya Bikira Mariya yabaga iwacu. Tereza yajyaga abyuka kumwe wicura uri umwana ukajya kubona sinzi ari izihe saha, ukajya kubona ukabona arapfukamye n'ifoto ya Bikira Mariya yishyize imbere asenga. Ntumva ukuntu ahora mu ishapure, ahora asenga, ahora agira gute. Ariko ibyo ngibyo nibyo nabonye byamuhaye no gukomeza mu buzima, akunda Imana kandi akunda n'abantu. Grandma yakundaga kunsaba indirimbo ivuga ngo uruwo kwizerwa, uruwo kwizerwa, buri munsi buri saha, uruwo kwizerwa. You are faithful, oh Lord, you are faithful, oh Lord. Imana yabaye yo kwizerwa, ikampuza n'uyu muryango, ikampuza uyu muryango wundi, nkaba narongeye nkahabonera Imana kurushaho, ndayishima cyane. Ntabwo natekerezaga ko no mu gushaka kwanjye nzahura na Belle-Mère uzanetesha nk'uwo nabonye. Numvaga nyine ngiye gushaka, ariko hari n'ibintu gutekereza uvuga tugiye gukamirika, ugiye gukura, hari ibintu sinzi ko bizakomeza. Nsabye Imana uko nasengeraga umugabo niko nasengaga mvuga ngo Belle-Mère azankunde, uko navuga ngo umugabo azankunde, ankundira umuryango, niko nasengeraga na Belle-Mère. Ariko uretse kwizera Imana gusa kwizabiguha, ntago nanizi ko bizaba nk'uko nabisabye. Earlier memories of mom that sticks with me is a time that I was driving my sisters to school. We were still in Mombasa, and on our way, as we got to Nyali Bridge, I was trying to overtake a car, and I did not see it, and there was a mkokoteni, a cart, and I almost knocked the cart that was on the side, and the guy kind of just jumped and fell on my bonnet, almost crushing him. And then seconds later, as we started driving around, in mid-traffic, the car just lost control and did like a 360. Didn't think nothing of it. As a young guy, I thought maybe my skills of driving are so good that I was able to overcome that accident. Went to school the whole day. In the evening when we came back, sat with mom, and mom says the first thing she was so curious to know, what happened in the morning at this hour, at this certain time. And when mom talked about it, she kind of almost described the incident that we had, and she said that she was propelled to pray. And when she was praying, she just felt that there was an accident about to happen, where her kids would, because I was there with my two sisters, all of us would be in the car, could have got hurt, seriously hurt, or maybe lose our lives. That just showed me the power of prayer, the power that mom had, and the connection mom had with God. It shocked me. It was like a first encounter, because I was like, she was so precise on the events, and she was not there. So that left an impact. I knew that mom had a very, very strong connection with God, direct. Murabizi
umugabo we yaje kwitaba Imana, hanyuma Tereza aguma acunga umuryango, akaba ari intwari, akomeza urukundo yagize, ntiyacitse intege. Tonton Dadi yitaba Imana nari mfite imyaka, I think 12 ou 13 ans ou 14 ans. J'étais très jeune et c'était la première fois que umuntu muri famille nyine, que j'étais conscient ko umuntu muri famille yitabye Imana. So narapanitse cyane, narapanitse kubera numvaga ngo umuntu nzamwibagirwa, je suis jeune, ntabwo imyaka mfite imbere yanjye yirenga imyaka nari mfite nawe, donc I only have memories to go off of kugira ngo nzamwibuke. And so in that panic naranditse cyane ibintu byose nibukaga bya Tonton Dadi. Ariko uko nakuze nyine, je me rends compte que naturellement les souvenirs z'umuntu zishobora kwiyefasa, ariko hari umuntu wavuze ngo you can forget what someone told you cyangwa what someone did for you, but you can never forget how they made you feel. Yatubereye umubyeyi uko ashoboye, mu buryo bwose ashoboye, mu bwitange bwose yagize, Nyagasani abimuhembere, aho ari bumwakirire akomeze amuhereze ubuturo bwiza burenze uko yari afite aha ngaha kuri iyi si. The way she lived with people, the way she had key for detail, the way she approached things in life, that's something that I'll carry on and I would love to pass on to my kids. Grandma yambereye navuga urufunguzo kuri destiny yanjye, cyangwa se yafunguye umuryango w'imigisha yanjye, kugeza n'ubu iyo migisha ndacyari kuyibamo. It is bittersweet that my mom has gone to be with the Lord. She was my confidant, my prayer partner, my best friend, my everything. I will miss her dearly, but I place so many good memories of her time with me. I will miss the conversations I have with her the most over the phone. We spoke a lot about everything and anything. Tereza yigeze kurwara, arwara ikibyimba kuri moelle épinière. Icyo gihe cyari igihe gikomeye, niba hari igihe ahubwo twatekereje ko Tereza ashobora kuba agiye gutaha, n'icyo gihe muri 1988 je crois ko ariho bakimubaza. She stayed with us in Canada for some time, and my daughters got to spend time with her, and I can see how much of an influence she's been on my oldest daughter, showing her what God's love looks like, teaching her just how to be a lady, and I'm so grateful for that moment. Mu minsi ishize yari yaraje kwivuza muri Canada, aje gusura umukobwa we Diana. Noneho ikintu yankoreye rero nuko yaje kunsura bwari ubwa mbere, abwira abantu barateka, arahaha, byitwa ko ngo aje kudutwikurura. Nyuma y'imyaka 6 ni marié, ngiye kubona mbona grandma maraje azanye n'abo bantu bose, avuga ijambo, anezezwa n'urugo rwanjye, anezezwa avuga ijambo abwira umutware wanjye. Ubona bimuteye ishema kumva ko aje mu rugo iwanjye. Kuri jye yari mama wa kabiri. Ni byiza kumva ukuntu yabaye mama w'abantu benshi, ariko turi no mu rugo. Niyo myaka yari hagati yanjye nawe yatumye aba mama wacu twebwe abari bato cyane kuri we. Maze gukura rero ndi muri secondaire. Murumva Tereza kuba yarigeze kunyigisha igihe kimwe ndi muri 2e secondaire, natahanye amanota ku bwanjye n'ababyeyi yari meza. Mfite position place mu ishuri nabaye wa gatatu. Tereza aranyicaza, arambwa ngo akogiri uko buriya ngo ushobora kuba uwa mbere, umuntu wawe wa gatatu ngo n'uwa mbere wamuba, ngo kandi ubaye wa mbere ngo buri tuzu tukaba wa mbere, ngo nakugurira umwenda wo muri Emfurirwa. Emfurirwa muri icyo gihe, uyu munsi hari amashops menshi muri Kigali meza, ariko yari ya mbere yari izwi. Ambwira ko yangurira umwenda mwiza muri Emfurirwa. Ndabwe ni ati nawugura. Naragiye niga nigira Emfurirwa,
ndiga naje ndi uwa mbere n'amanota meza. Tereza yanguriye umwenda mwiza cyane muri Enfrirois arabikora. hari igihe najyaga nibaza ariko Tereza ibyo afashisha bikura hehe. Aho ngaho nanjye maze gukizwa niho nabonye yuko burya ngo iyo biba ineza wisanga imbere. Nibazaga ndetse amafaranga afashisha umwanya akoresha abikura hehe, ariko nabonye ari imbaraga z'Imana zabimukoreshaga. Buri muntu agira kamere ye. Kamere ya Tereza yari ugufasha, yari ukumva abantu. Nubwo yararwaye, she kept up her very warm, very welcoming and very just very generous aura. Donc I think nta mwanya umuntu yari afite mu mutima wo kumva ko she could pass away. And I think even just that really captures her. nuko nguko yampamagaraga, darling korera iki hari igihe wenda nta mukozi mfite akohereza umukozi we akagira ibintu byinshi cyane. Afgani kwera uri kumenyereza nabi, ubona bizagenda gute, nzakomera gute. Akambwira nta kibazo my baby girl, nta kibazo my darling. Urumva umuntu twari tumeze gutya tutarabana, mwimagine noneho tubana byari ibindi n'ibindi. Yari umujyanama wanjye, yari umunyamabanga wanjye ukomeye. Hari ibintu byinshi nashobora kumubwira ntabwiraga umugabo wanjye ari we muhungu we. Agiye afite amabanga yanjye menshi. Ntabwo byoroshye kugira ngo mvuge Tereza nk'umukristo, ngiye nari pastor we kandi yarandeze, ariko hari ijambo ry'Imana rishobora gusobanura Tereza uwo yari we. Hari ijambo ry'Imana mu Migani rivuga ngo umuntu ahabwa ibihwanye n'imirimo y'amaboko ye, ngo kandi imbuto z'ibituruka mu kanwa k'umuntu nizo zimuhesha ibyiza. Tereza yakoresheje umunwa we kubaka, Tereza yakoresheje amaboko ye. Tereza Imana yamunzaniye we na Antoine mu murimo mbakeneye. Experience bagize baturuka i Mombasa aho babaye abadiyakoni yaje kubaka. Ntabwo Tereza yubatse gusa Omega, yarenze na Omega, kuko batwubakiye urusengero, bubatse imitima y'abantu, bubatse ingo z'abantu, bampaye inama. Kandi Tereza yari wa muntu, nubwo nari umwana kuri we, iyo namubwiraga ngo Imana irambwira gutya, nubwo we yatanze inama, yemeraga ko Imana ifite ukundi yavuze. Iby'imyaka bikigirayo, akoroha yorohera ijwi ry'Imana. Ibyo ni ibintu ntazibagirwa. Imirimo bakoze ni myinshi, igaragara n'itagaragara. Imana yo mu ijuru izabahembere imirimo yabo kandi isigare ivuga tukiri kuri iyi si. Ko Mama Gege n'imfura, ngiye nkaba wa karindwi. Hagati yanjye nawe hari ekari nini cyane, ku buryo Mama Gege yambonye mvuka, yarandeze, navuga ko ari we wafashaga mama kuturera twebwe kuko twari abana. Donc relation nagiranye nawe yatangiye aho maze gukura, maze kuba umudamu wubatse. Yantuje gukunda umuryango. Mama Gege yakundaga umuryango, akumva buri muntu wese yamwegera akamuha ibimurimo kugira ngo nawe abidistribuwe abitanga ahandi. Tuzi abantu barwara, bakagenda, tuzi abantu barwara igihe kirekire cyangwa barwara igihe gitoya, ariko umuntu uko arwara, uko agenda arwaye, niko agenda yanduranya, niko agenda yihebesha n'abamuri hafi. Ariko Tereza we rwose waramusuraga n'uwo munsi wa nyuma rwose yagiye dufite ibyiringiro ko ejo azasohoka. Urumva nyine yakoraga porogaramu iyo azakora nasohoka, ntabwo nawe yari afite kwiringira, azi neza ko none azakira. Tereza uretse nk'uko abantu benshi bavuze ko yari azi guteka cyane kandi agashaka ko abantu bamererwa neza ku meza, cyane cyane
gusenga mbere yo gufungura, ariko yanakundaga nuko tugira ibyishimo tukamenya ibintu n'ibindi, ari nko koga muri pisine. Mu Rwanda dukora twebwe nta pisine twagiraga hafi igihugu cyose, niho nabyigiye. Yanyigishije ngo nimpaguruke nige gutwara imodoka ndi umukobwa muto. Yanyigishije uko bubaka, yanyigishije uko umuntu abana n'abantu. Grandmama nta kintu atanyigishije. Tereza yanyigishije ngo biri nujya ahantu jya ureba, ese niba amaboko yawe adashoboye gukora, amaso yawe ntakora, ubwenge bwawe ntibukora, amatwi yawe ntabwo wumva. Tereza yanyigishije ibyo bintu, jya ukoresha sanse zawe. Ndashima Imana qui a repris Mama Gege. Yashimye ko Mama Gege grand-maman atazakomeza babara mu mubiri, ishima kumujyana. Imana ishimwe. Also ndashimye cyane Imana ko yampaye le temps yo kubwira Mama Gege au revoir. Et Mama Gege elle était faible, ariko elle a pu me dire I love you. Et Nandy, of course, I love her and I will always love her more. Kenshi yashaka ko duhura bishoboka, ko tubonanye akambaza umunsi ku munsi icyo nakoze, ugasanga rimwe yibutse we njye ntanibuka n'igihe twaherukaniraga, akibuka umunsi twabonanye, uwo munsi aho twari tugeze tuganira, kamaze ati rero nyibutsa bya bindi ko yagiraga n'amablage menshi, ati bya gihe twavuze ibi byagenze gutya, wari ugiye gukora iki, byagenza wari uhuye nande, byagenze gute, ubu noneho bimeze biti, ati duhere hariya twari tugejeje dukomeze. Biza kumbera nk'umuco wo kumva ko ikintu icyo ari cyo cyose, cyaba cyiza cyaba kibi, nabashije kugeraho cyangwa nahuye nacyo ngomba kukimubwira, kuko yaraguhumurizaga. Izina y'umuryango wa Murabukirwa akomoka avuka, ndashimira cyane abantu bose badutabaye muri aka gahinda, muri umubabaro. Abantu badutabaye bose ndabashimira. Ndashimira byimazeyo abakozi b'Imana muri Omega Church, ni benshi berekanye urukundo bamugiriraga. Ndashimira abaturanyi be bose hano muri uyu mudugudu wa Kibagabaga bamubaniye neza. Ndashimira cyane byimazeyo abantu baturutse kure, guturuka no muri za Bugesera, guturuka n'i Butare, baje kwifatanya natwe muri ibi bihe bikomeye. I am grateful for everything that she has instilled in me, and I hope that I can continue to be a good daughter to her. Mom, I will miss you so much. Abatante n'aba-oncle ko mama yakundaga kudushira hamwe, niba kenshi wakunze kudushira hamwe mu minsi mikuru, cyangwa se habaye ikintu muri famiye. Nasaba ko ntituzate icyo mama yatangiye, gukundana, kuba hamwe, no gufashanya cyane cyane. Ubu ngubu ntabwo dufite umubyeyi, ubwo nibo babaye ababyeyi bacu. Eric and Gege, we've lost both our parents, but we still have each other. I'm grateful the way Mother and Dad brought us up, that we are able to get along so well, and we're able to live in mutual respect. I pray we continue on with Dad and Mom's legacy, putting God first, staying humble, and pushing through to every level, every challenge, and every hurdle. I love you both, Eric and Gege, and I couldn't have asked for any better siblings. Mama yarafite abuzukuru batanu, uwa gatandatu ari mu nzira.
mesaje nababwira kuba abo bana ni uko grandmama uko mwavugana nawe icyo yabatoje ni ugukunda Imana no gukorera Imana, ntimuzabyibagirwe. tuzi ko hagiye ari heza kandi ni ukuri urupfu ni irembo ry'umukristo, nubwo imibiri irira, nubwo tubabaye dufite ama emotion, ariko ntabwo turira nk'abantu badafite ibyiringiro, tuzi neza ko natwe ariho tuzanyura. Mama Gege rero yatweretse urukundo mu buryo burengeje. Bike yari afite, byinshi yari afite, yabiparitajaga n'abantu.